Wizna jimana data namana narahum tagatifu. Nimujirama horum. Ba Kristu bavandimwe uyu munsi wa Noheli ni umunsi w'ibyishimo bikomeye ku isi yose twifatanyije n'abakristu bizihiza ivuka ry'umukiza wacu Yesu Kristu ndetse no mu ijuru n'ibyishimo bikomeye kuko watuvukiye ni mwene nyir'ijuru waje munsi kugira ngo adusangize ku buzima bwe burusha imbaraga urupfu kaba rero ari impamvu ikomeye y'ibyishimo ku isi ndetse no mu ijuru mucyo rero dutegura imitima yacu kugira ngo dushobore gutura iki gitambo kumwakira no kumusingiza tubikorana umutima wigoroye n'Imana kandi wigoroye n'abavandimwe twaje dukeye dukarabye twambaye neza imyenda ya Noheli isukuye ariko umukiza ahingukira mu mitima yacu dusukure no mu mitima yacu yanduzwa n'icyaha tubanze twisukure dusaba imbabazi z'ibyaha byacu kugira ngo dushobore kumwakirana umutima usukuye tumwakire dukeye imbere n'inyuma nemere imbere y'Imana ishobora byose ko nacumuye rwose mu byo natekereje mu byo navuze mu byo nakoze no mu byo nirengagije gutunganya kuko naracumuye rwose cyo gituma ninginga Mariya mutagatifu mu bikira iteka abamarayika bose n'abatagatifu bose namwe bavandimwe ngo munsabire kuri Nyagasani Imana yacu Imana ishobora byose nitubabarire dukize ibyaha byacu maze izatugeze mu bugingo bw'iteka Yeah.
Dusabem. Nyagasani Imana yacu waremye muntu ukamuha agaciro gatangaje maze wajya kumuvugurura ukarushaho guhebuza turakwinginze uduhe kugira uruhare kuri kamere Imana y'umwana wawe wishakiye gusangira natwe kamere muntu we mubana mugategekana mu bumwe bwa Roho Mutagatifu ukubibora bisimbura niteka. Isomo ryo mu gitabo cy'umuhanuzi Izayi. Mbega ngo biraba byiza kurabukwa mu mpinga y'imisozi ibirenge by'intumwa izanye inkuru nziza ivuga amahoro igatangaza amahirwe ikabwira Siyoni iti Imana iraganje. Umva ukuntu abarinzi bawe banikiye icyarimwe ijwi ry'ibisingizo kuko biboneye n'amaso yabo Uhoraho agaruka muri Siyoni. Matongo ya Yeruzalemu nimuhanike murangurure icyarimwe amajwi y'ibisingizo kuko Uhoraho ahumurije umuryango we agacungura Yeruzalemu. Uhoraho agaragaje mu maso y'amahanga ubasha bw'ukuboko kwe butagatifuza bityo impande zose z'isi zizabone agakiza k'Imana yacu. Iryo ni ijambo ry'Imana.
Isomo jomwe yandikiwe Abaheburayi. Bavandimwe, Imana imaze kubwira abasokuruza bacu kenshi no ku buryo bwinshi ikoresheje abahanuzi, natwe muri iyi minsi turimo ari nayo y'imperuka, yatubwirishije umwana wayo ari we yagenewe kwegurirwa byose, akaba nawe yabiremesheje byose iyo biva bikagera. Mwana uwo niwe buranga bw'ikuzo ry'Imana n'ishusho rya kamere yayo, ni nawe kandi uhagaritse byose ku bubasha bw'ijambo rye. Amaze rero kuwagira abantu ibyaha byabo, yicaye iburyo bwa nyir'ikuzo mu ijuru. Asumba atya abamarayika, kuko n'izina yahawe ritambutse kure ayabo. Koko rero, ninde wo mu bamarayika Imana yigeze ibwira itura umwana wanjye ni njye wakwibyariye uyu munsi, cyangwa se iti nzamubera umubyeyi nawe ambera umwana? Kandi igihe yohereje imfura yayo ku isi yaravuze ita abamarayika bose b'Imana bazamupfukamire. Iryo ni ijambo ry'Imana. Gasani Yesu nabane namwe. Intangiriro y'ivanjiri ntagatifu uko yanditswe na Yohani. Mu ntangiriro jambo yariho
kandi jambo yabanaga n'Imana kandi jambo akaba Imana ubwe mu ntangiriro yabanaga n'Imana niwe ibintu byose bikesha kubaho nta nikiremwa na kimwe cyabayeho bitamuturutseho yarasanzwe yifitemo ubugingo kandi ubwo bugingo bukabura umuri rw'abantu nuko urumuri rumurika mu mwijima ariko umwijima wanga kurwakira habayeho rero umuntu woherejwe n'Imana izina rye rikaba Yohani yazanywe no kuba umugabo wo guhamya iby'urwo rumuri kugira ngo bose bamukeshe kwemera siwe wari urumuri ahubwo yari umugabo uhamya iby'urwo rumuri jambo niwe wari urumuri nyakuri rumurikira umuntu wese uza kuri iyi si yari mu isi kandi si yabayeho kubwe ariko isi irarenga ntiyamumenya yaje mu bye ariko abe ntibamwakira nyamara bamwakiriye bose yabahaye ububasha bwo guhinduka abana b'Imana abo n'abemera izina rye ntibavutse kubw'amaraso cyangwa ku bushake bw'umubiri cyangwa se ku bushake bw'umuntu ahubwo bavutse kubw'Imana nuko jambo yigira umuntu maze abana natwe kandi twibonera ikuzo rye ikuza umwana w'ikinege akomora kuri se akabasendereye ubuntu n'ukuri Yohani yabaye umugabo wo guhamya bimwerekeyeho maze arangura ijwi avuga ati nguyu uwo navuze ntuja nkurikiye aranduta kuko yariho mbere yanjye kandi twese twawe ku busendere bwe tugirirwa ubuntu bugeretse ku bundi uko amategeko yatanzwe anyuze kuri Musa na kubuntu n'ukuri byatugejejweho binyujijwe kuri Yesu Kristo nta wigeze abona Imana na rimwe umwana w'ikinege uba muri se niwe wabimenyekanishije iyo ni vanjiri ntagatifu Bavandimwe Noheli nziza kuri mwese Noheli ni umunsi inkuru nziza ikomeye cyane ku bantu b'isi yose ndetse no mu ijuru igihe abantu ku isi bari mu mwijima bari mu bitotsi basinziriye ntibamenye ibyabaye ko mwene nyirijuru umuremyi w'ijuru n'isi umwami w'amahoro yavutse ku isi abijuru abamarayika nibo bakanguye abo ku isi bati ntimwamenye ibyabaye mukanguke tubazaniye inkuru nziza umukiza yabavukiye mujye kureba umwana i Betelehemu mu kirugu mu ijuru byari ibirori bikomeye n'ibyishimo ijuru rikingukira hejuru ya Betelehemu korali y'abamarayika imanuka iririmba isingiza Imana kubera urukundo n'ineza yagiriye abantu bayo yagiriye umuryango wayo ku isi
Kwa Yesu Kristo umwana w'Imana jambo waremye ijuru n'isi yaremeye kuva mu ikuzo akaza mu muruho wa muntu ku isi kugira ngo amukize icyaha n'urupfu amusangize ubugingo bwe bw'iteka burusha imbaraga urupfu. Iyi ni impamvu ikomeye y'ibyishimo ku isi mu bantu bose. Nibyo umuhanuzi Izayi yari yarahanuye ati mbega ngo biraba byiza kurabukwa mu mpinga y'imisozi ibirenge by'intumwa izanye inkuru nziza ivuga amahoro igatangaza amahirwe ikabwira Siyoni iti Imana yawe iraganje. Kera itumanaho ritaraza iyo ingabo zabaga ziri ku rugamba abasigaye mu rugo mu mujyi bahangayikishijwe n'intambara iyo urugamba rwabaga rurangiye amahoro aje hagiraga intumwa iza yiruka kugira ngo ibazanire inkuru nziza. Niho havuye Marato umugabo w'Umugereki wavuye ku rugamba bamaze gutsinda urugamba rwari Marato aza yiruka azanye inkuru nziza yuko intambara irangiye amahoro aje. Niho hava Marato y'ibirometero 42. Nibyo rero umuhanuzi Izayi ahanura mu mvugo n'ubuzima bw'icyo gihe nk'intumwa izayiruka izanye inkuru nziza yuko intambara irangiye ko amahoro aje. Intambara ni urugero rw'uruhurirane rw'ibibi byinshi n'agahinda indunduro yabyo ikaba urupfu. Kwitandukanya n'Imana rero n'ubuzima bw'umuruho agahinda n'urupfu. Niyo mpamvu nyuma y'intambara y'amahoro aje aba ari inkuru nziza ikomeye. Israeli yahoraga mu ntambara, ubukoloni, ubuhunzi, kugirwa abacakara. Umukiza rero uvutse yaje ari umwami uzanye amahoro. Uhoraho umuhanuzi agira ati Uhoraho agaragaje mu maso y'amahanga ububasha bwe bityo impande zose z'isi zizabone agakiza k'Imana yacu. Amahoro umukiza azanye ntabwo ari amahoro bakesha intambara n'intwaro, ahubwo amahoro azanye n'uko aje kuduhishurira ko abantu bose ari abavandimwe. Amahanga yose, amoko yose, Imana yabagize abana bayo n'abavandimwe hagati yabo. Umuhanuzi Izayi yakomeza ahandi agira ati ihanga ntirizongera gutera irindi inkota, ntibazongera ukundi kwiga kurwana, kuko bazaba babaye bavandimwe. Bavandimwe rero iyo twakiriye Yesu Kristo umukiza watuvukiye tukwemera akatuyobora akayobora imitima yacu n'ubuzima bwacu, aya mahoro aradendeza mu buzima bwacu no mu mubano wacu n'abavandimwe. Umukiza watuvukiye kuri Noheli ninde? Nibyo Yohani mu Ivanjiri atubwira n'umwanditsi w'ibaruwa y'Abaheburayi mu isomo rya kabiri nawe dusobanurira uyu mwana watuvukiye uwo ari we. Yohani yaratuhoje asanga Yesu umukiza watuvukiye ari jambo w'Imana, jambo w'Imana, jambo Imana yatumaga cyangwa jambo Imana yakoreshaga mu kurema ijuru n'isi. Imana ntabwo yaremye isi n'ibirimo ikoresheje amaboko yayo, ibiganza byayo, ahubwo byose yabiremye
kubw'ijambo ryayo yagiraga ati nihabeho urumuri urumuri rukaba ati nihabeho ikirere ikirere kikaba nihabeho ibinyarumuri binini mu kirere bikaba amazi najagate mutunyamaswa n'ubutaka mu byari inyamaswa byose bikaba uko bivuze ati noneho reka duhange muntu mu ishusho ryacu umuntu akabaho uyu jambo rero niwe byose bikesha kubaho mu kiganiro cye n'Imana cyangwa se mu rukundo rubahuza n'Imana Data byose niho byavuye byaremewe nuko jambo yigira umuntu Bikira Mariya ikibeho abana babonekerwaga bamubajije bati urinde turabwira abantu ko ari nde udutumye yarababwiye ati ndi nyina wa jambo nguyu jambo wigize umuntu niwe twizihiza ivuka rye kuri Noheli niwe Emmanueli Imana turi kumwe wahanuwe mu byanditswe bitagatifu kuva kera jambo n'urumuri rwamurikiye abantu bagendaga mu mwijima bari kure y'Imana nyuma yo kwitandukanya n'Imana bakikururira agahinda n'upfu bakaryana arizo ntambara no kubura amahoro niwe wari usanzwe yifitemo ubugingo aribwo yaje gusangiza abantu ubugingo burusha imbaraga urupfu umuririmbyi ukomeye uririmba indirimbo za Noheli Jim Reeves w'Umwongereza aravuga ngo kuva ubu ngubu umuntu azabaho iteka kubera uyu munsi wa Noheli a man will live forever because of Christmas Day no kuvuga ngo uyu mwana watuvukiye atuzaniye ubugingo bw'iteka burusha imbaraga urupfu mu kanya hari abana bagiye kubatizwa mu Yesu Kristo watuvukiye bakira ubuzima tumukesha burusha imbaraga urupfu butwambutsa iyo ubuzima bwa hano ku isi burangiye tugakomereza mu bugingo bw'iteka nibyo dukesha umukiza watuvukiye niyo mpamvu y'ibyishimo bikomeye uyu jambo niwe abahanuzi bahanuye abahanuzi batangazaga ijambo ry'Imana none ubu ngubu jambo ubwe niwe wiyiziye niyo mpamvu yitwa umuhanuzi n'umukiza n'umuhanuzi Yesu Kristo umusaseridoti ukiza abantu ibyaha n'urupfu yabaye umusaseridoti atura ubuzima bwe ku buryo yabaye umutambyi aba n'igitambo niwe musaseridoti wujuje ubutumwa n'uruhare rw'umuhereza bitambo bitagatifuza abantu bikabakiza Yesu Kristo ni umwami kuko ni umwana w'Imana kandi abami babitaga abana b'Imana ndetse si n'umwami wa Israeli gusa ni umwami w'amahanga yose kuko amahanga yose yahuriza mu muryango we akababera umwami bose ndetse ni n'umwami w'ijuru kuko n'abamarayika bapfukama bakamuramya muri make rero ni Imana nyirizina yisesuyeho ikuzo ry'Imana kuba yaravutse mu bantu rero yatugize abavandimwe ibi rero bigatuma bamwemera bagomba kumenyesha n'abandi ko kuva ubu ngubu twese turi abana b'Imana amahanga yose amoko yose indimi zose ku buryo tugomba kubana nk'abavandimwe mu mahoro amacakubiri n'ivangura nibyo bibyara amakimbirane n'intambara byose bigaterwa no kwikunda no kwireba
Twese duhamagarirwa gukunda Imana no kuyirangamira. Icyo gihe bituma abandi tubabona mu rukundo rw'Imana bigatuma tubabonamo abavandimwe. Ariko iyo umuntu yikunda akireba bigeza n'igihe ahigika Imana akayigizayo mu buzima bwe akumva yayisimbura kuko ari we wikunda kandi wireba. Mu Adamu na Eva nicyo gishuko baguyemo bavuga batari ku bundi Imana iturusha iki, natwe niturya kuri iyi mbuto tuzagira ubwenge nk'ubwayo. Umuntu atangira yikunda ahigika Imana agakurikizaho kwigiza y'abandi akumva bamubangamiye akabanyamwigendaho, agakunda be mu muryango akimika ikene wabo akironda akigiza y'abandi akimika ivanguramoko n'andi macakubiri, ari byo bibuza abantu amahoro. Umukiza rero watuvukiye ni umwami uduhuza, ariyo mpamvu ari umwami w'amahoro uduhuza ngo tubane mu mahoro dusabane nk'abana bayo. Ngiyi inkuru nziza ya Noheli tuyisakaze hose, atari mu magambo gusa no mu ahubwo tubigaragaze no mu bikorwa, dusangira n'abavandimwe cyane cyane abababaye, dusabira abari mu byago, mu ntambara, impunzi, inkomere n'abarwayi. Ibyishimo bya Noheli tubisangire nabo, tubasangize icyo dufite kugira ngo bose bagire ubuzima bwizihiwe kandi bwishimye. Noheli iryoha isangiwe, mwese mugire Noheli nziza. Turakomeza rero n'abatisimu y'abana, ababyeyi n'ababyeyi b'abatisimu, mwahaguruka mukaza imbere tugatangira. Babyeyi bavandimwe namwe inshuti, ibyishimo byaduteranyirije hano biturutse ku Mana. Aba bana mwazanye hano ni ingabire mwahawe n'Imana. Nta byishimo bishobora kugira birengeje ibyo kunguka umwana. Twabaje kwifatanya muri ibyo byishimo kugira ngo dushimire Imana ubwo buntu yatugiriye. Nyamara ariko ntitwakoranyijwe gusa no gushimira Imana ko yaduhaye kubyara, kuvuka kubw'umubiri byatumarira iki tutavutse, no mu buzima bw'Imana duhabwa n'inema ntagatifuza. Kiliziya rero yishimiye kubakira mu izina ry'Imana Data wo mu ijuru, inezejwe kandi no kubavukisha bundi bushya. Uko kuvuka bwa kabiri kuratuma baba bana b'Imana, kuko bahabwa rwose ubuzima bwayo, bityo bakagira uruhare ubugingo bw'iteka dukesha Umukiza watuvukiye.
babyeyi ababana mwahisemo kubita ayahe mazina niki musaba umuryango w'Imana ari wo Kiliziya musabira ababana mwazanye mwaje kubatirisha abana banyu murabona umurimo mwiyemeje wo kubatoza ukwemera Kristo Kiliziya yamamaza kugira ngo nibakurikize amategeko y'Imana bizatume bayikunda kandi bakunde bagenzi babo nk'uko Kristo yabitwigishije muriyumvisha neza uwabunimo namwe babyeyi babatisimu murabona muzashobora gufasha ababyeyi baba bana kurangiza neza umurimo wo kubarera Gikristo murabona muzabishobora babyeyi abana mwazanye kubatizwa umuryango w'abakristo bakiranye ibyishimo byinshi none mu izina ry'uwo muryango ngiye kubakoreraho ikimenyetso cy'umusaraba ku gahanga hanyuma namwe ubwanyu ndetse n'ababyeyi babatisimu mubakorereho icyo kimenyetso cya Kristo umukiza bavandimwe rero nimucyo duhaguruke twese twiyambaza abatagatifu baduhakirwa ku Mana mu ijuru Nyagasanu tubabarire Kristu tubabarire Nyagasanu tubabarire Maria mutagatifu mubyeyi w'Imana Yohani Batista mutagatifu Yosefu mutagatifu Petero na Paolo batagatifu Abaho e Kristu bibuganda batagatifu Bazina bacu batagatifu Babyeyi Shuti na mge mene wachu mge se mga jeze mge juru. Batagatifu na mge batagatifu kazi wimana. Manushobora byose gahora witeka wohereje umwana wawe mu bantu kugira ngo
atuvane kubasha bwa sekibi kandi akure muntu mu mwijima maze amwinjize mu bwami bw'agatangaza ng'urumuri rwawe. Turakwinginze twiyoroheje kugira ngo ababana numara kubakuraho ubwandu bw'icyaha cy'inkomoko wagira ingoro yawe ntagatifu kandi ubahereho mutagatifu wawe abaturemo ubwa Kristo umwami wacu. Barasigwa amavuta y'abigishwa, ububasha bwa Kristo umukiza bubakomeze bigaragazwe n'aya mavuta y'agakiza tubasigira muri Kristo Nyagasani. Babyeyi bababana namwe babyeyi babatisimu mu isakaramentu ry'abatisimu abana mwazanye bagiye guhabwa ubw'amazi na Roho Mutagatifu bararonka ubuzima bushya bukomoka ku rukundo rw'Imana. Mwebwe rero mugomba kwihatira kubarera bukwemera kugira ngo ubwo buzima bw'Imana butazononwa n'icyaha ahubwo uko bakura bajye barushaho kwiyongera. Niba rero ubukristu mufite ari bwo bwatumye muzana ababana banyu, niba kandi mwiyemeje n'umurimo wo kubarira Gikristu, mwibutse batisimu mwebwe ubwanyu mwahawe musubira mu masezerano mwagiranye n'Imana ariyo kwanga icyaha, gukurikira Yesu Kristu no kumwamamaza. Niko kwemera kwacu twese, niko kwemera kwa Kiliziya yose ababana bagiye kubatirizwamo. Kubera iyo mpamvu twese hamwe duhaguruke dusubire mu masezerano ya batisimu. Mwanze shitani n'imihango yayo yose n'ibyo idushukisha byose, muhakanye kutazakorera ku bana banyu imihango inyuranije n'ubukristu no kuraguza, guterekera no kubandwa, murabihakanye. Mwemera Imana Data ushobora byose, umuremyi w'ijuru n'isi. Mwemera Yesu Kristo umwana w'ikinege, Nyagasani wabyawe na Bikira Mariya, akababara, agahambwa, akazuka mu bapfuye, none akaba yicaye iburyo bwa Se, muramwemera. Mwemera Roho Mutagatifu, Kiliziya Gatolika rusange rw'abatagatifu, ikizwa ry'ibyaha, izuka ry'abapfuye n'ubuzima buzahoraho, murabyemera. Murashaka ko aba bana babatizwa mu kwemera kwa Kiliziya tumaze kwamamaza muri aka kanya, murabishaka.
ya krisima imana ishobora byose sewe nyagasani Yesu Kristo yabakijije icyaha inabavukisha bundi bushya mu mazi na roho mutagatifu none y'ubwayo irabasiga krisima ikiza kugira ngo ubwo mumaze kwinjira mu muryango wayo muzakomeze kuba ubu no mu buzima bw'iteka ingingo za Kristo we musaseredoti umuhanuzi n'umwami. Babyeyi baba bana namwe babyeyi babatisimu uru rumuri nimwe ruragijwe mukazarwitaho kugira ngo abana banyu bamurikirwe na Kristo mwagizwe ibiremwa bishya mwambaye Kristo uyu mwambaro wera de uramenyesha ubutorwe bwanyu none rero muzafashwe n'Imana n'inama n'ingero nziza muhabwa n'ababyeyi abavandimwe n'inshuti maze muzawugerane mu buzima bw'iteka utanduye.
Imwakire urumuri rwa Kristo. Babyeyi b'abana namwe babyeyi b'abatisimu uru rumuri nimwe ruragijwe maze mukazarwitaho kugira ngo abana banyu bamurikirwe na Kristo bizatume bahora bagenza nk'abana b'urumuri bityo bazakomere mu kwemera nyagasani naza bazashobore kumusanganira mu bwami bwe bishimane nawe hamwe n'abatagatifu bose bavandimwe ku bw'abatisimu aba bana bavutse mu buzima bushya hamwe na Kristo maze bitwa abana b'Imana kandi nibo koko umunsi umwe ku bw'abatisimu ku bwo gukomezwa Roho Mutagatifu azabagira abakristo bahamye bazagire kandi uruhare ku meza y'igitambo cya Nyagasani ariho bazaririmba hamwe n'ikoraniro basingiza Imana. Imana y'isoko y'ubuzima n'urukundo igenera abagore b'umutima wa kibyeyi bagirira abana bibarutse nibareba nimuwe aba bakristu kazi kugira ngo bayishimire ko yabahaye kubyara no guheka bazanezejwe n'uko abana babo bakurana urukundo ubwitonzi n'ubutungane kandi Imana soko y'urugero rw'ububyeyi niragirane urukundo base baba bana maze imigenzereze yabo izabafashe aba bana kugera ku Kristo bwuzuye tubisabye ku bwa Kristo umwami wacu. Aba bana rero tubakiriza amashyi menshi n'impundu mu muryango w'abakristo. Murakomeza, murasubira mu myanya yanyu, dukomeze igitambo cy'Ukaristiya n'amasengesho rusange. Bavandimwe, umwana yatuvukiye mucyo duhaguruke duture amasengesho yacu dusabira umuryango wacu umukiro n'amahoro umukiza yatuzaniye. Sava. Sava.
turzi umubyeyi wacu ntagatifu ibyarira imana abakristu ibaheke ibatunge ibakize itarambirwa Yacu n'umushumba wayo ibyishimo byasakaye abashumba b'i Betlehemu bigwire no muri kiliziya yacu mu ngo no mu mitima yacu twumve igihugu cyaca amahoro umukuru wacu n'abategetsi batuyobora mu nzira y'amajyambere bamenye inzira y'amahoro ivibetrehemu twumve abantu bose bifuza gukira abanyabyaha n'abatemera abarwaye n'indembe noheri bazanira mizero n'umukiza twumve sabira babyeyi abana n'ingo zose babone muri Yezu Mariya na Yozefu inshuti ababyeyi n'abakiza twumve sabira abateraniye hano bose igitambo cy'umucunguzi wavukiye i Betlehemu gihore giturwa Imana mu kwemera no mu rukundo twumve yagasani isoko yo ibyiza byose biturukaho uduhe gushimishwa iteka no kwitwa abana bawe barumuna ba Yesu Kristu watubereye umukiza uhebuje Imana idahangarwa umubyeyi iteka ryose n'umwami w'amahoro kubwa Kristu umwami wacu
Thank you.
Thank you.
bavandimwe nimusaba kugira ngo iki gitambo cyanyu nacyo cyanyu kinyura Imana idashobora byose. Nyagasani, yakira amaturo tuguhereje kuri uyu munsi mukuru. Niyo dukesha kukwitwaraho no kukunezereza byuzuye, tukana kugiraho ubusabane. Nadusenderezemo ingabire yo kugusenga ku buryo bukwiye. Kubwa Kristo umwami wacu. Nyagasani Yesu nabane namwe. Imitima yanyu ni ugucira iby'ijuru. Dushimire nyagasani Imana yacu. Koko birakwiye kandi biratunganye, ni ngombwa kandi birimo agakiza ko tugushimira iteka n'ahantu hose. Nyagasani Dawe Nyir'ubutagatifu, Mana ushobora byose ugahoraho iteka, kuko urumuri rushya rw'ububengerane bwawe bwaboneshereje imitima yacu. Ruturutse mu iyobera rya jambo wigize umuntu, kugira ngo muri we tumenye Imana ku buryo bugaragara, maze tumukeshe gutwarwa n'urukundo rw'ibitagaragara. Nicyo gitumye twifatanya n'abamarayika n'imitwe kandi yose y'ingabo zo mu ijuru, tukaririmba igisingizo cy'ikuzo ryawe, tuvuga ubudahwema tuti: Dawe Nyirimpuhwe zahebuje, turagutakambira tugusaba kubwa Yesu Kristo umwana wawe n'umwami wacu, wakire amaturo y'isugi maze uyahe umugisha.
yaguturiye mbere na mbere kiriziya yawe ntagatifu tugusaba ngo isakazemo amahoro iragire uyibumbire mu umwe kandi yigenga aho iri hose yaguturiye dufatanyije n'umugaragu wawe papa wacu Francisco nanjye umugaragu wawe uciye bugufi n'abagaragu bawe bose b'indahinyuka n'abandi bose bashinzwe kwemera gatolika gukomoka ku ntumwa nyagasani wibuke abayoboke bawe dusabira wibuke n'abateraniye hano bose usanzwe uzi ukwemera kwabo n'ubuyoboke bwabo tubaturiye iki gitambo kigusingiza kandi nabo ubwabo barakigutuye bisabira basabira n'ababo bose ngo bayo gucungurwa umukiro no gutunganirwa bizeye ni wowe wayobotse Mana ihoraho Mana y'ukuri Mana nyir'ubugingo twibumbiye hamwe twifatanyije na Kiliziya yose kugira ngo duhimbaze uyu munsi muhire isi yose yaronseho umukiza imubyariwe na bikira n'umuhire Maria ataretse kugumana ikuzo ry'ubusugi turibuka kandi twubaha mbere na mbere uwo muhire Maria ubengerana ikuzo umubikira iteka nyina w'Imana Yesu Kristu umwami wacu twibuke kandi na Yosefu mutagatifu umugabo w'uwo mubikira intumwa zawe ntagatifu n'abawe bagupfiriye Petero na Paulo Andrea Filippo Bartolomeo Matayo Simoni na Tadeo Rin Creti Clementi Sigisti Coroneri Cipriani Laurenti Crisogoni Yohani na Paulo Cosima na Damiani n'abandi batagatifu bose bawe girira amasengesho yabo n'ibyiza bakoze maze ujye uhora udutabara kandi turengera muri byose ituro tuguhereje rero nyagasani twebwe abagaragu bawe amwe n'umuryango wawe wose turagusaba ngo uryakirane ubwuzu maze ibihe turimo bisakazemo amahoro yawe uturinde umuvumo w'iteka kandi wemere ko tubarirwa mu rugaga rw'intore zawe ubwa Kristu umwami wacu turagusabye Mana y'ishema irituro ryarobanuwe mu yandi yose uriho umugisha uryakire urishime uritagatifuze rikunogere maze rihinduke ritubere umubiri n'amaraso by'umwana wawe ukunda cyane Yesu Kristu araye ari budupfire yafashe umugati mu biganza bye bitagatifu yubura amaso areba hejuru akurangamiye wowe Imana se ushobora byose agushimira uvugiraho amagambo y'umugisha arawumanyura nuko uhereza abigishwa be yavuga ati nimwakire maze muryeho mwese ikingiki koko n'umubiri wanjye ugiye kubatangirwa karamaze kubigenza barangije kurya inkongoro itageranwa ifata mu biganza bye bitagatifu nanone yagushimira yivugiraho amagambo y'umugisha nuko yihereza abigishwa be yavuga ati nimwakire maze munywe mwese njye koko n'inkongoro y'amaraso yanjye isezerano rishya kandi rizahoraho iteka agiye kumenerwa mwebwe n'abandi bose kugira ngo mugirirwe imbabazi z'ibyaha ibi mujye mubikora bibe urwibutso rwanjye
mucunguzi wacu usingizwa. None rero nyagasani twebwe abagaragu bawe amwe n'imbaga yawe ntagatifu turibuka ibabara rihire ry'umwana wawe Yesu Kristu umwami wacu amwe n'izuka ry'ava mu bapfuye nizamuka rye yatahanye ikuzo mu ijuru kandi Imana y'ishema tubigize tugutura iki gitambo kivuye mu byiza waduhaye igitambo cy'isugi igitambo gitagatifu igitambo kitagira inenge umugati mutagatifu utanga ubugingo buhoraho n'inkongoro y'umukiro w'iteka byerekeze uruhanga rwawe birebana imuwe n'ubwuzu nuko ubyakire nk'uko wemeye kwakira amaturo y'umugaragu wawe Abeli intungane n'igitambo cy'umukurambere wacu Abrahamu n'icyo watuwe n'umusaseredoti wawe mukuru Melikisedeki igitambo gitagatifu ituro ritagira inenge turagusaba tukwinginga Mana ishobora byose wemere ko iki gitambo kigezwa n'umumarayika wawe mutagatifu kuri alitari yo mu ijuru imbere y'uruhanga rwawe maze Mana ishema kugira ngo twese abasangiye alitari niduhabwe umubiri n'amaraso bitagatifu by'umwana wawe bizusenderezemo ingabire n'imigisha y'ijuru wibutse kandi nyagasani abayoboke bawe badutanze kukwitaba barangwa n'ikimenyetso cy'ukwemera bakaba baruhukiye mu mahoro abo ngabo nyagasani hamwe n'abandi bose baruhukiye muri Kristo turakwinginze ngo ugire impuhwe maze ubashyire ahantu h'uburuhukiro urumuri n'amahoro natwe kandi abayoboke bawe b'abanyabyaha bizeye impuhwe zawe zahebuje uraduhe kuzabana n'intumwa zawe ntagatifu n'abawe bagupfiriye turakwinginze uzadushyire hamwe nabo utitaye ku gaciro k'ibyiza twakoze ahubwo ukurikije impuhwe zawe usanzwe utugirira ubwa Yesu Kristu umwami wacu ari nawe nyine uremesha iteka ibi byiza byose nyagasani ukabitagatifuza ukabibeshaho ukabiha umugisha maze ukabitugabira dawe man shobara byose icyubahiro cyose n'ikuzo rose ubishyikirizwa na Kristu ukabihabwa mwe nawe ukabiherwa muri we mu bumwe bwa Roho Mutagatifu uko ibihe bihora bisimburaniteka amen ubwo twabibwijwe n'umukiza akanabidutegeka kandi ubwo akabitwigisha dutinyutse kuvuga tuti dawuri mu ijuru
nyagasani turakwinginze udukize ibyago byose ibihe turi mu bisakaze mama horo impuhwe zawe ziturengere zidukize icyaha cyose ziturinde n'amakuba yose ugihe tugitegereje amizero mahire nukuza kumukiza wacu Yesu Kristo Nyagasani Yesu Kristo wabwiye intumwa zawe uti mbasigiye amahoro mbahaye amahoro yanjye ntiwite ku byaha byacu ahubwo wite kwemera kwa kiliziya yawe maze ku bushake bwawe uyu amahoro kandi ibumbire mu bumwe wobaho ugateka iteka ryose nimugira iteka amahoro ya nyagasani nimwifurizanye amahoro ahirwa batumiye ku meza ya nyagasani dore inama w'imana dore ukize ibyaha by'abantu muri n'amaraso bya kristo biturinde bizatugeze mu bugingo bw'iteka
Thank you.
amahanga yose yabonye umukiro dukesha imana yacu dusabe mana yacu nyiri muwe zahebuje turakwinginze nkuko umukiza w'isi wavutse uyu munsi yatumye tuba abana b'imana abandi nako atugabira ubugingo buzahoraho iteka ubagategeka iteka ryose nyiricyubahiro kardinali umuyobozi wa diyosezi yacu abakristu baterere hano muri kiliziya katedrali ya Kibungo twifatanije n'abakristu bose ba diyosezi ya Kibungo tubifurije noheli nziza turabifuriza noheli nziza kugira ngo umwana watuvukiye umujyanama w'ukuri umwami w'amahoro abane namwe igihe cyose abayobore abasesekazeho ingabireze amahoro ye atahe mu mutima wanyu kandi akomeze kubayobora mu gukenura ubushyo Imana yabashinze turabashimira ko muduhora hafi muri diyosezi ya Kibungo nitwewe ko mufite imirimo myinshi muri arikidiyosezi ya Kigali mushinzwe mu nama y'Episkopi Gatolika bo mu Rwanda mushinzwe ndetse no mu yindi mirimo inyuranye nyir'ubutungane papa yabashinze ariko muri ibyo byose mukatubonera umwanya turabashimira ko mwaje kutwifuriza noheli nziza ejo bundi muhereye ku bana bacu mukaba mwarabahaye noheli mwaraje kwifuriza noheli nziza noheli y'abana turabategereje kandi n'ubu tuzi neza yuko mwatwijeje ko muzaba muri kumwe natwe ku munsi mukuru w'umuryango mutagatifu ejo bundi kwa gatanu mukazadufasha gusoza forumu y'urubyiruko no guhimbaza uwo munsi mukuru w'urugo rutagatifu rw'i Nazareti umunsi mukuru w'imiryango yacu abazashobora nanone bari ahangaha bazaze twongere tubifurize noneho n'umwaka mwiza ubu ngubu ntabwo tubifurije umwaka mwiza aka kanya turabifuriza noheli nziza tubategereje ngo muzahagaruke tubifurize n'umwaka mwiza turabifuriza cyo gukora gusoza uyu nguyu mu mahoro n'undi tukazawubifuriza kugira ngo uzababere muhire muzashobore kuko gukenura ubushyo Imana yabashinze nk'uko ibyifuza sinshitiganya kandi ko mufite n'ikindi mushobora kutubwira niyo mpamvu mbatumiye ngo muze mugire icyo mutubwira ndetse mukibwire n'abanyarwanda bose badukurikiye kuri televiziyo y'u Rwanda nimurakoze ndagira ngo nanjye nyakubahwa vice generale basaseredoti biyeguriye imana bakristu bavandimwe ndagira ngo nanjye mbifurize noheli nziza kuri mwese noheli nziza y'ibyishimo umugisha n'umukiro byatashye mu bantu imana yaje gutura muri twe n'umugisha wayo niyo mpamvu y'ibyishimo bikomeye bya noheli inkuru nziza mugende muyigeze ku bandi n'ibi byishimo mubisangize abo mu rugo abaturanyi
mumayira mukazi inshuti yabavandimwe mwese mwese musangire ibyishimo bya Noheli cyane cyane mumenye abababaye abakene n'abashonji kugira ngo nabo mubasangize kuri Noheli kuri ibyishimo bya Noheli ibyishimo bitaye mu ngo zanyu no mu mitima yanyu kandi ndabifuriza kuzagira umwaka mushya muhire nzagaruka kuri 30 kugira ngo twizihize umunsi mukuru w'umuryango tunasoza umwaka tuzawusoreze mu muryango twese abana urubyiruko abakuru twese dutaha mu rugo umwaka rero tuzawusoreza mu rugo twiziza umuryango mutagatifu w'i Nazareti Yosefu Bikira Mariya na Yezu twiziza wavutse none kugira ngo imiryango yacu ibe imiryango y'amahoro Noheli nziza rero kuri mwebwe mwese Noheli nziza ku Banyarwanda bose n'abaturarwanda n'abatuye isi twifuriza Noheli nziza n'umwaka mushya muhire ku bayobozi b'igihugu cyacu Noheli nziza no ku batuye isi yose kugira ngo inkuru nziza yatugize abavandimwe ubwo buvandimwe bukomeze kwimikwa mu mitima ya bose gutyo umwami w'amahoro watuvukiye amahoro ye dushobore kuyakira mukomeze mugere Noheli nziza mwese Magurukire rero twakire umugisha wa Noheli by'umwihariko n'aba bana bavutse bundi bushya bakavukana na Kristu umukiza n'imiryango yabo tubashimira uko mwazanye abana ngo mature Imana Nyagasani Yesu n'abane n'umwamwe Nyagasani Imana nyir'ubuntu budashira we wamuruye umwijima ku isi hose igihe umwana wa Yesu Kristo yigize umuntu